mu mwaka umwe yakuyemo inda 3. namwe mwumva icyo kintu, ibyo bintu mbirengaho ndakomeza. ngaho ni mu nyumvire uyu muhanzi wacu ngo ni uwo rizagwira ya mpano aje ashinza umugore we avuga yuko umugore we Vava yakuyemo inda 3 mu mwaka umwe. urumva abo bana bose uwo mugore amaze kwica. ese nge ndimo ndibaza uyu nguyu ya mpano narimo gukemura ikibazo mbere yuko asohora ino video, kuko ya mpano amakuru ari hanze aravuga yuko yaba yamajije kuba yatabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha ari rwo RIB, aho ya mpano ubu bivugwa ko ashobora kuba ari mu maboko ataraye. ariko mbere yuko ya mpano ahamagarwa na RIB wenda ngo hagire ibyo aba arimo kubazwa, ya mpano yabanjije kuba yasohora iyi video. yabanjije asohora ino video, arabanza ayishyira hanze abanza dutamo, ariko hari abantu bigeze bumva live y'uwitwa Godfather umugore wa ya mpano arimo avuga yuko ya mpano bapfuye ibintu by'amafaranga ngo n'ibintu by'ibiki, ubundi ahasigaye ya mpano akajya kugonga umugore we, akajya kumugonga ari kuri moto. izo nkuru mwagiye muzumva, ariko uyu munsi ngewe wa none, uyu munsi nkanjye nka Toso the Baba nje nshaka kwirebera komenti abanyarwanda barimo kwandikira ya mpano. bamwe barimo bibaza ati se ya mpano ntago ugeze ukemura ikibazo mbere yuko usohora ino video, byonyine kuba wavuze yuko Vava yakuyemo inda 3, yamara kuba yakuramo inda 3 mu mwaka umwe, rwose ibi ntago biri buze kuba bikugwa amahoro, kuko icya mbere wafashe umugore wawe nawe umushyira mu maboko y'ubutegetsi, kuko urumva nawe azaryozwa. abo bana muzabaryozwa byanga bikunda. worohereje urwego rw'ubugenzacyaha kuko ugiye kuba wahanwa, cyangwa se ugiye kuba wasobanura ibi ngibi wavuze byo kwica, byo gukuramo inda 3. ibi ngibi byo sinzi niba uri buze kuba ya mpano uza kuba ubicika. ahangaha muri ino video ndashaka kubereka komenti abantu bose barimo kwandika komenti. uwitwa ya mpano cyangwa se uwo rizagwira, umuhanzi wamenyekanye cyane akamenyekana hano kuri ubutaka bw'u Rwanda, aje kuba noneho yakwikatira urumukwiriye nyuma y'ubugoryi bwose yagiye akora. abantu bavuga ati ya mpano, noneho aje atubwira uburyo umugore we babanye mu nzu, cyangwa se uwitwa Vava uburyo yakuyemo inda 3 ngo mu mwaka umwe. papa uhangaha rero nge naje ndavuga ati reka ngiye nigiye kwisomera komenti ahangaha, kanisomere komenti, kuko ibintu byo kuza kwiteranyaho n'abantu ntago nabivamo. reka nisomera hano komenti. aya ni amagambo uwitwa ya mpano yagiye avuga. ubwo umuntu wa mbere waje muri komenti yaje aravuga ngo wagiye ukoresha agakingirizo musore, uzajya ucumita mukuramo, ubwo ntuzica n'umwana w'abandi. uwo ni uwa mbere. uwa kabiri witwa Toso the Baba yaje aravuga ngo uru rwana barufunge, ubu se ntirwitanze, wahishiriye ikibi barabafungana mwembi. uwo ni Toso the Baba. noneho nyuma y'isaza witwa Bukuru ni Bukuru we yaje aravuga ngo bro ngo Bukuru yaje aravuga ngo bro rekana n'ibiguruka. uyu nguyu we ni ibintu bisobanutse, ariko noneho harimo waje araseka ngo ngo none se yakuramo inda mutabipanze. rwose izi ngizi ni komenti z'uno mujama rwose witwa ya mpano. abantu benshi cyane bagiye baza bagenda